nyuma yo kubumbirwa amatafari ngo bubakirwe ubwiherero bahawe n'ubwisungane mu kwivuza ndetse banoruzwa amatungo magufi ngo butaha bazabashe kwirwanaho bigaragara ko aba baturage ngo baherukaga ubwisungane mu kwivuza bakibikorerwa na leta nyuma bakaza gukurwa ku rutonde ubu ngo barwaraga bakajya kwahira ibyatsi akaba ari byo bivurisha ndi mu kiciro cya gatatu ubundi bwa mbere narazibonaga ariko nagiye kubona mbona ndi mu kiciro cya gatatu ubundi bwa mbere barazimaga none nongeye kubona mituweli none ndumva nezerewe iyo hagira gurwana ahiraga imiti y'ibyatsi nkabaha nkabari yo mbaha ya ndibana na karakana mwabonaga njya mu buzima bubi ndarwara ntungo n'abaturage bampa amafunguro ntacyo kurya mfite ntaki nuko niberaho gutya mu gahinda kanjye nkababara cyane nkababazwa ndarwara mbura mituweli uyu kandi ngo yigeze agahene kindagizo ariko nyirako aragasubirana ubu yanejejwe nuko ahawe akagasimbura kose ndumva nezerewe kuba mbonye agahene nabo nari ngafite ko kuragira ariko nyirako yarakajyanye ejo bundi ariko biranejeje kuba mbonye ngiye kubona iyanjye ibi bikorwa byo kubafasha barabikorerwa na rumwe mu rubyiruko rwiganjemo urwiga muri kaminuza haribazwa impamvu urubyiruko ibi bikorwa rutabikorera abanyeshuri bagenzi barwo ahubwo urugahitamo kubikorera abaturage basanzwe nk'urubyiruko by'umwihariko rujijutse ku bwabo ngo bagomba kunganira leta mu gufasha abatishoboye mu rwego rwo kuzamurana iki ni igikorwa rushishikariza n'urundi rutarabikora ngo rubashe kubyitabira ibyo ruvuga ko ari ugushimangira imiyoborere myiza nk'uko bisobanurwa na Nkuru Nziza Jean Bosco uyoboye uru rubyiruko ntabwo rero twavuga ko amatungo tubaha cyangwa mituweli ari uburyo bwo kubakura mu bukene ni uburyo bwo kugira ubuzima bwiza mu kwivuza ufite mituweli ndabizi murabizi ntabwo arembera mu rugo by'umwihariko urubyiruko rufite imbaraga nyinshi niho tujya tuvuga ko urubyiruko turabakomeye kandi tugomba gukora ibikomeye niyo ntago numva ko urubyiruko ruri muri za kaminuza by'umwihariko runajijutse rutatekereza gufasha abatishoboye kugira ngo tuzamurane muri rusange ndabashishikariza rero urubyiruko rwiga muri za kaminuza nk'intagamburuzwa bagira ibikorwa bakora kandi bigaragara bashimangira n'ubuyobozi imiyoborere myiza dufite ubuyobozi bw'umurenge wa Busasamana aba baturage bari gufashwa n'uru rubyiruko bahereriye mu buvuga ko leta ari abanyagihugu bose kuva ku muturage kugeza ku muyobozi ibi bikorwa n'abaturage ubwabo bagambiriye gufasha abandi baturage bagenzi babo ngo nabwo ni uburyo bwo kwishakamo ibisubizo nk'uko bisobanurwa na Mukantaganzwa Brigitte umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Busasamana iki gikorwa ni cyiza cyane kuko kiba gikozwe n'imbaraga z'urubyiruko erega buriya iyo tuvuze leta ni twese leta ni njyewe nk'umuyobozi leta ni umuturage nk'uwo tuyobora iyo rero abaturage bishyize hamwe bakunganira mugenzi wabo ni leta n'ubundi bayamufashije kuko nicyo twirirwa tuganira n'abaturage nizo nyigisho dutanga icyo bita kwigira nk'abanyarwanda kuko kwigira nk'abanyarwanda harimo no gufashanya kwishakamo ibisubizo kuvuga ngo iyo abaturage bicaye bagashaka igisubizo cya mugenzi wabo n'abanyarwanda babishatse mu gisubizo ubuyobozi bw'uyu murenge buvuga ko nubwo bwishimiye ubu bufasha uru rubyiruko ruri guha aba baturage batishoboye muri uyu murenge ngo ntiharimo abatishoboye benshi ndetse ngo ntibari n'inyuma mu gutanga mituweli nubwo byumvikana ko hari abayiheruka leta ikibatangirira yewe no kubakirwa ubwiherero ngo suko benshi batabugira ariko kandi abafite ubwujuje ibisabwa ubu ngo ni mbarwa nyuma yo gufashwa inzego z'ubuyobozi ntizihwema gukangurira abafashijwe guhiraho bakiteza imbere ku buryo mu minsi mike bazaba batakigaragara mu bagifashwa Fulgence Agizuera Royal TV